Oh yes, reka dukomereze naho twagarukiye ubushize, ari nako twari tumaje kuba twasiga Wanga. Hari ibyo bamwoherereje, ubwo nawe yatangiye kuba yabifungura n'amatsiko menshi, avuga ati: "Si ibi ni ibiki?" Ubwo niko yaje kuba yasangamwo akaboko. Tayari dore ubwoba ngo buramukubita, nawe agatangira kuba yakibaza ati: "Ibi ni ibiki mwa bantu mwe? Ibi ni ibiki mbonye?" Umukobwa yabonyemo akaboko, nyagasani. Dore ngo arabonamo akaboko mwaho, niko bamwoherereje, niko bamupfunyikiye. Tayari dore abari aho ngaho n'indi, ndetse ni papa we na mama we. Ubwo batangiye kuba bavuga ati: "Si uyu mugore nibwo guki gutye atinyuka kuba yatinyuka kuba yakora biriya bintu?" Ubwo agatangira kuba yavuga ati: "Se kubera amafaranga niyo yatuma bakora bino bintu by'ubugoryi nk'ibi ngibi?" Ubwo abandi bagatangira ati: "Niko uri kubona ko arimo aragerageza kuba yadutera ubwoba. Ibi byose urabona ko arimo aragerageza kuba yadutera ubwoba. Rero ibi bintu sinzi ukuntu nabivuga ngewe." Ubwo ni mama w'umukobwa nyine arimo aravuga ati: "Rero ikintu tugomba kuba twakora, sini we, ikintu ugomba kuba wakora ni uko tugomba kuba twagufasha bino bintu tukaba twabikemura. Ibi bintu tugomba kuba twagufasha, tukaba twabikemura, ndetse na papa wawe, umwana tugomba kuba twagira ikintu tumukorera ibi bintu bitari byagera kure." Ubwo na papa nawe agatangira kuba yavuga ati: "None ngaho mbwira ikintu turi buze kuba twakora kuri bino bintu, mu gihe nawe atarimo aremera kuba twamufasha. Ibi bintu tubikoreho iki? Turamufasha mu buhe? Turabikora gute?" Umwana nawe agatangira kuba yavuga ati: "Hoya, njye ntabwo ndi bubyemere ko bino bintu muza kuba mwabimfashamo." Ubwo niko mama we yamubwiye ati: "Iki wa mwana, ukeneye kuba waduhereza amakuru yose kugira ngo bino bintu tuze kuba twabigufashamo. Urabona ko barimo baragerageza ibintu byose ibya fake kugira ngo be bagutera ubwoba. Rero ikintu tugomba kuba twakora ni uko tugomba kuba twakuba hafi. Rero urabyumva, ibi bintu ntabwo byakugwa amahoro. Urimo uratekereza iki kuri ibi bintu barimo baragukorera?" Ubwo ni uko nguko yatangiye kuba yamubwira ati: "Ibintu tugomba kuba twabikora neza." Umwana nawe agatangira kuba yavuga ati: "Oya, ibi bintu barimo barakora ntabwo ari byo. Rero ngomba kuba nagerageza ukuntu nza kuba nabikemura njyenyine. Ntabwo njyewe nabashyiraho umutwaro kugira ngo mwebwe muze kuba mwamfasha. Hoya." Papa we agatangira ati: "Sini we, urimo uravuga ibya nyabyo, ariko ibyo urimo urakora byo sinzi niba twagushyigikira." Ubwo umwana akavuga ati: "Oya, ngiye mundeke nze kuba nabyikorera ubwanjye, ngiye mumpereza akanya nze kuba nabyikorera ubwanjye." Umukobwa niko yise nyine asaba mama we ngo amureke, na mama we yaravuze ati: "Nta ribi, igenda ubyikorere, nta kibazo." Ubwo bahita batwereka umukobwa ari we Yesini. Ubwo niko yaje atangira kuba yavuga ati: "No karita iriho 200,000. Rero ndagira ngo mbe nabibahereza, ni ibyo nasevinze cyangwa se nabitse. Rero ngo mbe nabibahereza kuko nibyo nasevinze mu kazi nakoraga." Umusaza we atangira kuba yavuga ati: "Mbega amafaranga!" Ubu bano bo nyine ikintu baba bategetinze ni amafaranga. Umukobwa nawe agatangira kuba yavuga ati: "Aya mafaranga muyagumane." Ubwo mama we nawe agatangira kuba yavuga ati: "Ese urakeka ko aya mafaranga ahagije?" Musaza we nawe agatangira ati: "Rata, aya mafaranga ni meza, iyi ni menshi cyane. Turayashaka, aya mafaranga turayashaka." Ubwo niko yatangiye kuba yaza yirukanka cyane, arimo aravuga ati: "Ano mafaranga turayakeneye." Ariko agiye kuba yayafata, ubwo umukobwa niko yamubwiye ati: "Buretse ho gatoya, iburetse, buretse." Undi yatangiye kuba yakibaza ati: "Ni ibiki, ni ibiki?" Umukobwa ariko nawe yatangiye kuba yakuraho ibipapuro, akavuga ati: "Buretse ho gatoya, imbanze nkwereka ukuntu bino bintu tugiye kuba twabikora." Ubwo niko yazanye ibipapuro, atangira kuba yabibereka, akababwira ati: "Iyi ngiyi imubifate nk'amasezerano nzanye aha ngaha, cyangwa se ndimo ndabereka, ndagira ngo mubanze musinye." Ubwo mama niko yatangiye kuba yareba ati: "Iki ibyo urimo uravuga se ni ibiki?" Agatangira kuba yavuga ati: "Se wanga we, urakeka kuri sérieux kuri bino bintu? Bino bintu urimo urabikora uri sérieux cyangwa urimo uritebereza? Ni gute watinyuka kuba washira isoni ukanyereka bino bipapuro wowe?" Ubwo agatangira kuba yamubwira ati: "200,000 urakeka ko ari amafaranga ahagije kuba narakureze? 200,000 ari amafaranga ahagije ku bintu nagukoreye?" Ubwo niko nyine yatangiye kuba yamushinza, akamubwira: "Turakeka ko 200,000 urimo uranyereka aha ngaha ahagije? Ahubwo ngenda ndashaka 500,000, niyo ndimo ndashaka." Ubwo agatangira kuba yavuga ati: "Ngo nguki? Nta kibazo, 500,000 niba ari byo ushaka, reka mbe nabigukubita, reka mbigukarage. Ngaho sinya aha ngaha, isinya." Ubwo niko nyine yatangiye kuba yamubwira ati: "Ngaho sinya, niba ariyo urimo urashaka cyangwa se niba ariyo wifuza, isinya, sinya." Ariko ubwo nyine batangiye kuba bavuga ati: "Iki ese ubundi hari ibintu urimo uradukina aha ngaha? Gute tukubwira 500,000 ugahita ubyemera?" Undi agatangira kuba yavuga ati: "Nuko ntayo mfite, wenda nuko nyine ndafite amafaranga ahagije, n'andi nayabahereza, ariko mukanyihera amahoro." Undi agatangira kuba yavuga ati: "Ibi bintu ntabwo ari shyashya, uyu nguyu afite amafaranga menshi, ahubwo ugomba kuba watuguriza n'amafaranga menshi." Undi akavuga ati: "Oya, n'aya ngaya nayagujije, nta mafaranga ahagije cyangwa se menshi mfite." Ubwo akavuga ati: "Hoya, hoya, ibi ngibi ntabwo twabyumva, ahubwo ufite indi karita iriho amafaranga, twereke, twereke, ibi ngibi ntabwo twabyumva." Ubwo niko batangiye kuba bamubwira ati: "Haguruka, haguruka utwereke." Ariko umukobwa akavuga ati: "Se murimo murakora ibiki? Murimo murakora ibiki?" Ubwo niko undi yatangiye kuba yavuga ati: "Zana hano." Itayari dore aho ngaho hari akafata amajwi ikahise kagwa hasi. Ubwo hahise nyine hagwa hasi agafata amajwi. Umukobwa numbaze ibintu bagiye kuba bamukorera, yatangiye kuba yamubwira ati: "Niko Wanga we, ese urimo urashaka kuba wakora ibiki?" Undi yahise yihuta kuba yafata ka karecorder. Undi atangira kuba yavuga ati: "Zana ahangaha, mpereza, mpereza." Umukobwa akavuga ati: "Wanditse." Undi nawe ati: "Mpereza ahangaha, urashaka kuba warwana se? Urashaka kuba warwana?" Aho hari abaje inyuma batangira kuba bavuga ati: "We, imuhagarike ibyo bintu murimo, imuhagarare, imuhagarare, muhagarare." Hari abahise bahagera tayari, hari abahise bahagera. Ubwo musaza w'umukobwa nawe yatangiye kuba yatinyamo, avuga ati: "Iki ibi ni ibiki ndimo ndibonera? Ibi ni ibiki ndimo ndibonera?" Ubwo nyine yahise ababona tayari, tayari. Ubwo ni uko nguko narini yahise ahagera, atangira kuba yavuga ati: "Umbabarire, nakererewe, umbabarire." Ariko umusore nawe bagahita bamubwira ati: "Nta ribi, icya mbere ni uko mfite ibimenyetso by'uko bari bagiye kuba bankubita, cyangwa se yari agiye kuba yankubita, nicyo cya mbere, kuba mfite ibimenyetso." Dore umusore nyine icyo bamukuyemo ni ibimenyetso. Baramubwiye ati: "Icya mbere ni uko ngiye nifitiye ibimenyetso iby'uko yari agiye kuba yankubita, ibindi byo nta wasi, nta ribi, nta ribi." Tayari, tayari, umukobwa bamufashe utyo, ugatangira kuba yamubwira ati: "Kubera icyo uba wishyira mu kangaratete bene kano kageni? Urareba ibintu buri murishoramo wowe? Ibintu buri murishoramo ni ibiki? Urimo urabibona?" Ubwo ni uko nguko undi batangiye kuba bamureba, nawe akareba hirya, agatangira kuba yavuga ati: "Bundi mwebwe ikintu kigiye kuba cyakurikiraho ni ukubigisha isomo. Abantu nkamwe ni ukubigisha isomo, nicyo kintu kigiye kuba cyakurikiraho. Urimo urabyumva neza?" Itayari dore ni uko nguko yatangiye kuba yareba, akavuga ati: "Iki isomo?" Dore na mama nawe agatangira kuba yareba, akavuga ati: "E, ibyo se ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki?" Dore ni uko nguko umugore cyangwa se umukecuru yatangiye kuba yareba, undi akavuga ati: "Niko, utangiye kuba wagira ubwoba se kandi ari we nyirabayazana w'ibibazo byose, ariwe wateje ibibazo? Mugomba kuba mwakiga isomo bya bino bintu mwakoze. Murimo murabyumva neza?" Umusore ni uko nguko yavuze ati: "Nyine agiye kuba yabigisha isomo." Undi nawe agatangira kuba yavuga ati: "None se byagenda gute tubafashe tukabohereza muri Afurika, bakajya kuba bahangayikirayo? Si ibyo bintu byaba ari byiza?" Umukecuru batangiye kuba bamubwira ngo we n'umwana we bagiye kuba babohereza muri Amerika, nako muri Afurika, ibagende bahangayike. Ubwo umusore nyine nta bintu byinshi byo kuba yavuga, yahise yifatira akadomange ke, itayari ahita akajyana. Dore ni uko nguko yahise amuterura, aramujyana, aramubangatana. Ubwo abagiye kuba basigara bikorera ibyabo ni abo ngabo, ni abakozi be. Reka mbe nagusaba akantu gatoya, nshuti yanjye. Reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment tubwire ko ino video uri kuyibona iramutse iri kugushimisha. Ntibagirwe kuba wakora ikurire ku mukobwa. Niko yatangiye kuba yavuga: "Turakoze cyane kuri bino bintu buri murankorera, ni ukuri urakoze cyane." Undi nawe agatangira kuba yavuga ati: "Ntukagire ubwoba, uyu munsi ngiye ndi kumwe nawe, ntuzongere no kuba wagira ubwoba, ahubwo ngwino tujyane ujye kuba waruhuka." Umukobwa nawe akavuga ati: "Nta ribi, nta ribi, nta ribi, reka tugende." Ubwo niko nyine yahise amubwira ati: "Nge reka ngende, wowe usigare ugiye kuruhuka." Ariko aho hafi hari undi muntu urimo urabitegereza gake gake. Umusore ni uko nguko yahise asezera umukobwa, ahita amubwira ati: "Ngewe ubu ngubu nta kazi mfite, nanjye ngiye kuba nataha." Umukobwa nawe akavuga ati: "Bye, bye, bye." Ni uko nguko yahise yigendera. Ariko aho ngaho twabonye undi mugabo. Umukobwa niko nawe yahise akebuka, disi aba yifitiye utuntu tw'ibyishimo. Wa mugabo yatangiye kuba yavuga ati: "None se iko nabona ukuntu wamuyambiraga, wari wishimye cyane, iko nabonaga wari wishimye cyane nkaho hari ikintu kirimo hagati yawe nawe, mushiki wanjye?" Ubwo niko yaje nyine arimo aramubwira ati: "Ko nabonaga wari wishimye cyane nkaho hari ikintu kiri hagati yawe nawe, mushiki wanjye." Umukobwa yatangiye kuba yakibaza ati: "Uyu nguyu se ninde urimo urampamagara?" Agatangira kuba yavuga ati: "None se wowe bimeze gute, ko wasanga nkuzi? None se yaba ari wowe Gawo yiceni?" Undi agatangira ati: "Oya, wibeshye, ariko nibyo da, nibyo, ibyo uvuze nibyo, ariko ukunze siko biri. Njye ndi inyenyeri ya hatari, ndi inyenyeri ya danger." Umukobwa agatangira kuba yavuga ati: "Se ikubera icyo uri hano? Ikubera icyo uri hano?" Undi nyine agatangira kuba yavuga ati: "Rega hano ni mu rugo, cyangwa se hano ni iwanjye." Umusore nyine nicyo kintu yatangiye kuba yavuga, agatangira kuba yamubaza ati: "Se ntabyo wari uzi? Ntabyo wari uzi?" Umukobwa nawe agatangira kuba yakibaza ati: "Ibi ni ibiki?" Undi nawe akamubwira ati: "Hano ni iwanjye, cyangwa se hano ni mu bwami bwanjye." Undi yaje atangira kuba yahamagara ati: "Niko ese, Cicwani we, wahageze?" Umukecuru nyine yatangiye kuba yabaza umuhungu ati: "Cicwani we, wahageze?" Ubwo ni uko nguko umukobwa baje barimo baramureba, agatangira kuba yamubwira ati: "Niko Sini we, nawe waje?" Agatangira kuba yamubwira ati: "Dore umuvandimwe wawe nawe yageze aha ngaho." Uyu nguyu ni umuvandimwe we, yahise atangira kuba yahamagara ati: "Mama, mama." Ubwo niko nyine yatangiye kuba yahamagara ati: "Mama, ni ukuri urimo urasa nka mushiki wanjye, ariko nyine ntabwo nyine ngiye twasa, kuko urabona ko ndi iboga ari ndi n'igisungerezi, ntabwo twasa." Undi agatangira kuba yavuga ati: "Mama, None se bya nyabyo mfite umuvandimwe cyangwa se mfite musaza wanjye?" Umukobwa nicyo kintu nyine yatangiye kuba yabaza, ariko umusore nyine nawe agatangira kuba yareba avuga ati: "Ni ibiki? Ntabwo urimo urambona, ntabwo urimo urambona." Ntibyatinze, dore nuko nguko bahise baza mu nzu, agatangira kuba yavuga ati: "Rero igihe wari warashimuswe icyararangiye, ntabwo kigomba kuba cyasubiramo, kuko ubu ngubu ugomba kuba waba mu rugo." Umukobwa nyine yari yarashimuswe, yari yarashimuswe. Ubwo mama we nyine arimo aramubwira ati: "Ugomba kuba waguma mu rugo, igihe wari warashimuswe cyararangiye, itayari ugomba kuba waguma mu rugo." Umusore ariko waba yibereye kure cyane mu bitekerezo. Ubwo mama we nawe arimo aramubwira ati: "Rero urimo uragaragara neza, mwana wanjye." Ubwo nuko na papa agatangira ati: "Ibyo mama we arimo aravuga nibyo, ntabwo dukeneye kuba twakongera kuba twakirwaza umutima. Ibyo byo ni ibintu mugomba kuba mwamenya, ntabwo dukeneye kuba twagumya twirwaza umutima, kuko mama wawe yari yashengutswe umutima bitewe no kubura amahitamo, yari yarabuze amahitamo, yarashengutse umutima." Ubwo nawe agatangira kuba yavuga ati: "Nibyo arimo aravuga, yewe nibyo arimo aravuga. Rero ikintu kigomba kuba cyabaho ni uko umuryango wacu noneho ubu ngubu wuzuye, nta kintu kigomba kuba cyawutandukanya. Umuryango wacu uruzuye, nta kintu na kimwe kigomba kuba cyawutandukanya. Reka reka." Dore umusore ni uko nguko arimo arareba, agatangira kuba yavuga ati: "Umuryango wacu uruzuye." Ariko umusore ni uko nguko arimo arareba, nta bintu byinshi waza umubwira, nta n'ibyo waza umubaza, ni uko nguko nyine aba yirebera. Yaje atangira kuba yahamagara ati: "Mama wowe, ntukagire ikibazo, ibintu byose biba bimeze neza, ntabwo ngiye nzigera nkwibagirwa nk'umuhungu wawe, reka reka, kuko ibintu byose biba byarakemutse." Ubwo n'undi nawe agatangira kuba yavuga ati: "Warakuze, mwana wanjye, na mushiki wawe urabona yarakuze, kandi ibintu byose urabona ko bimeze neza, turi hano nk'umuryango, ibintu byose bigomba kuba byakuzura, bikaba byagenda neza, urabona ko na mushiki wawe ari hano." Undi nawe agatangira ati: "Yewe, ariko njyewe ntabwo ibyo ngibyo mbyitayeho, icyo nshaka ni uko unyitaho nanjye nka mama. Ibyo ngibyo ntabwo mbyitayeho, nyitaho nka musaza we, winyitaho nkaho twese urimo urita kuri umwe, undi nawe ukaba umwitayeho." Undi nawe agatangira ati: "Musaza wanjye, musaza wanjye?" Ubwo niko nyine yatangiye kuba yakibaza ati: "Musaza wanjye?" Nyine arimo arabyibazaho, bahise batangira ati: "Niko uri mu biki?" Undi nawe agatangira ati: "Oya, ntabyo, ntabyo, ntabyo." Umukobwa nyine agatangira kuba yavuga ati: "Oya, ntabyo, ibintu byose bimeze neza." Abandi bagatangira ati: "None se Ceceni we, ndagira ngo mbe nakubaza, iki gihe ubundi kubera iki wari waratinze kuba wagera ahangaha? Ni ukubera iki wari waratinze?" Undi nawe agatangira kuba yavuga ati: "None Ubwo papa we nyine akagumya amubwira ati: "Hashize amezi 3 niba atarenze 6, ibyo bintu urumva ko ari byo, amezi 3 kuri 6 utagera hano?" Ubwo na mama we nawe agatangira kuba yavuga ati: "Rero urumva umaze igihe kinini utaba mu rugo, ugomba noneho kuba wahaguma." Na papa ati: "Cyane cyane." Ariko undi agatangira kuba yavuga ati: "Mama, ni ukuri ibyo bintu ntaba nkubeshye, ndumva nyine bitari byo, cyangwa se igihe kitari cyagera kuba namarana akanya namwe, igihe ndumva kitari cyagera pe. None se gute murimo muriyumvamo ko igihe cyari kigeze cyo kuba naguma mu rugo? Ihoya, ndumva igihe kitari cyagera, ni ukuri, icyo kuba naguma mu rugo, ihoya, iwapi, wapi." Ubwo umusore nyine yahise abatera k'umutwe, abatera agashoti, aravuga ati: "Wapi, igihe ntabwo cyari cyagera cyo kuba naguma mu rugo, nkeneye kuba najya kuba nakihigira." Ubwo papa we nako mama we agatangira kuba yavuga ati: "Ariko ibyo ngibyo ubitekerezeho neza." Ndabizi uraza kuba wabikunda. None se urimo urakeka ko imyaka yawe yari yaba myinshi ku buryo nyine wavuga ngo ugiye kuba wava iwanyu? Reka reka, ibyo ngibyo ni ibyo muri filime, ntukizere ibyo filime zivuga, jya ugumana n'ababyeyi bawe. Undi nawe agatangira ati: "We imbega byiza kabisa, urimo uravuga neza, ariko ibyo ngibyo nyine ni ibyo muri filime nk'uko urimo urabivuga. None se gute tutabigerageza ibyo ngibyo byo muri filime? Gute tutabigerageza koko, nanjye nkaba nava mu rugo, kujya nirirwa mu rugo mbona mushiki wanjye, mbona mama wanjye ndetse na papa wanjye? Ibyo ngibyo ntabwo ari byiza." Ariko na mama we agatangira ati: "Reba mushiki wawe, ese urabona hari ikibazo?" Undi nawe agatangira ati: "Oya, nta kibazo, ntacyo." Ubwo na mama nawe agatangira kuba yaseka, agatangira kuba yahamagara ati: "Niko sini we." Nawe agavuga ati: "Yego, ndimo ndakumva cyangwa se ndimo ndakwitaho." Undi nawe agatangira kuba yamureba, akamureba, akamwitegereza aho ngaho. Hari abahari bagatangira kuba bagenda baganira ati: "None se ibyo bintu ukomeza umbwire, none se ubwo ngubwo badabuse umwana ntibyaza kuba byaba ikibazo?" Nta kibazo byabagezeho bakimara kuba bakadobuta umwana. Ni ukuri ibyo bintu ndimo ndumva ukuntu nyine nawe yaje hano muri ino famille, nabyo ari ibintu bitangaje. Ibi bintu biratangaje cyane, ukuntu nyine babonye umwana wabo nyuma y'ibyo bintu. Ndimo ndumva ari nka game cyangwa se nyine ari nk'imikino. Ibyo bintu kubyizera birakomeye cyane. Ubwo nyine ni ubujajwa buri aho ngaho mu kazi. Bagatangira ati: "None se ibyo ngibyo koko urimo urumva atari nka magie? Ibyo bintu ngiye sinabura kuba nahamya ko ari nka magie." N'undi nawe agatangira ati: "None se urakeka ko bose bazatsinda? Urakeka ko bose bazatsinda ra, cyangwa bazagumya bahagarare nk'aho nta kintu icyabaye? Njye na n'ubu ngubu sindiyumvisha ukuntu nyine byabaye nka magie, nawe akaba ari ahangaha, akaba agiye kuba yafata imitungo yose y'iwabo. Ibi bintu rwose ngiye byarancanze. Uzi uko ne nk'aho ari urukundo ruba rwarabuze rukaba rwongeye kuba rwaboneka? Ni ukuri nanjye niba ari ibyo ngibyo, wasanga mu rugo baranyadubuse, wenda nkaba ntegereje umuryango wanjye wa nyawe." Umukobwa ni uko nguko yaje. Ubwo nyine ni nk'aho barimo baramuganiraho. N'undi nawe agatangira ati: "Nanjye iteka n'iteka cyangwa se igihe wenda kizagera nanjye mbona umuryango wa nyawe, kuko nshobora kuba mba mu muryango utari we." N'undi nawe agatangira ati: "We iturize sha, ibyawe nyine utabonye ntabyo uzabona, ibyo wabonye nibyo ugomba kuba wabona. Gute urimo urakeka ko ibyo wabonye bidahagije? Gute urimo urakeka ko ibyo wabonye bidahagije?" Undi nawe agatangira atari kuzi uko ari byo: "None se buriya si nk'uburozi bwakoze cyangwa se n'umwicanyi bohereje kugira ngo akore ibyo bintu byose, ahungishe umwana, amucikishe, atandukane n'umuryango? Ibyo bintu ngena n'ubu sindabyumva neza." Ubwo niko umukobwa yaje gake gake, arimo arabumva ibintu barimo baraganira gake gake, ariko abandi nyine bakomeje barimo baragenda bisomera inkuru gake gake. Y'umukobwa niko yaje, abandi bahise nyine bigira mu tuntu tw'udukuru gake gake. Umukobwa nawe arabareba, arabitegereza, agatangira kuba yavuga ati: "Se kumbi burya ni inkuru mwavugaga?" Ubwo nyine ni kwa kundi, niba ari n'inkuru barimo barasoma, niba ari iby'ino by'uno mukobwa, ntumbaze nyine. Abandi barimo barasoma inkuru, undi yatangiye kuba yavuga ati: "Koko se yari inkuru mwasomaga?" Nyine yumvaga byose bimeze nk'aho ari ibye cyangwa se ari ibyamubayeho. Abandi bagatangira ati: "Cyane uyu muryango kabisa nyine ukunda ukunda nyine umwana wabo." N'undi nawe agatangira ati: "Kabisa baramukunda pe, kuko bino bintu ntabwo babikora batamukunda, baramukunda." N'undi nawe agatangira ati: "Ye nta mpamvu, nta ribi, mwebwe mwikomereze mwisomere ibyanyu, nta birenze, mukomeze mwisomere ibyanyu mwari murimo murasoma." Abandi nabo bajyaho barasoma, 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 ati: "Yewe we, mbega inkuru iryoshye! Ariko hano ukuntu bimeze ntabwo bisobanutse, hari ibintu bitarimo birasobanuka neza." Umukobwa nawe agatangira ati: "Ni ibiki bitarimo birasobanuka se? Ni ibiki bitarimo birasobanuka?" Undi nawe agatangira ati: "Ntabwo ari ngombwa, ahubwo twebwe dukeneye kuba twagumya dusoma ibindi bitabo nk'ibi ngibi, ibikaza kuba byadusobanurira ese bino bintu ubundi koko nibyo." Umukobwa nawe agatangira kuba yabireba, akabireba, agatangira ati: "Niko, ahubwo mugiye kuba mwasara mwebwe. Ikintu nababwira ni uko mugiye kuba mwasara. Noneho ikindi kintu mwari muzi, reka mbe nabarabura, reka mbe nabamenyesha. Ngaho mwakira ahangaha, mubanze mukore akazi. Ibyo ngibyo rero muhagarike ibyo mwari murimo, n'ibi ngibi mubifate nk'aho ari inkuru mwari mukomerejeho murimo muriga. Ngaha mwakire, mwakire, mwakire." Ubwo niko babakubise ibitabo, bababwira ati: "Ngaha mukomeze inkuru zanyu, mugende mujye kuba mwazigira muri ibi ngibi by'akazi, ariho inkuru muzikomereza." Noneho dore ikintu gitangaje, dore wa musore ngo Chen Chen ari kumwe na Ziyawo. Ubwo undi agatangira kuba yamubaza ati: "Bimeze gute se, grand frère? None se ndagira ngo mbe nakubaza, inshuti zawe ubundi ufite nizi?" Undi agatangira kuba yavuga ati: "None urashaka kuba wamfasha kuzishaka?" Undi ati: "Cyane, ndashaka kuba nagufasha kuba wazishaka." Itayari agatangira ati: "Reka tunywemo ku buzima bwacu." Itayari aba bantu banza baziranye. None se byaba bimeze gute Ziyawo aramutse afatanyije n'uyu mugabo Icewucewu? Ibafatanyije ibi bintu byaba bimeze gute? Njye sinzi ukuntu byagenda. Ese bagiye kuba baganira iki? Bagiye kuba bafatanya ibiki? Ntumbaze, reka mbe nakubwira ati reka dukomeze ku munsi w'ejo, turebe agace gakurikiyeho, tube twakareba twishimye. Mbere y'uko tugasoza, reka mbe nakubwira ati: inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment tubwire ko ino video wayibonye cyangwa se urimo urayibona. Iramutse ariko gushimisha, ntibagirwe kuba wakora kuri like. Akandi gace ni ku munsi w'ejo, muzazinduke tukarebe. Ndabakunda cyane, bye bye.